amaraso yawe wamennye Golgotha, ayo niyo yatumye mbaho, ayo niyo yanyogeje ibyaha, ayo maraso yangiriye umumaro. Amaraso yawe wamennye Golgotha, ayo niyo yatumye mbaho, ayo niyo yanyogeje ibyaha, ayo maraso yangiriye umumaro. Uruwera nyiringabo, uruwera mukiza, uruwera mwisi no mwijuru, uruwera ntawuhanye nawe. Sino mwijuru uruwera nawuhanye nawe. Wa mutima wanjye we shima Uwiteka, mwa bindimo byose mwe mushime. Njye mpimbazi zina ryene kwibagirwa, iby'Imana yankoreye byose yo, imbabari ibyo nakoze byose, n'inkingi indwara zamugaje yo, inyambiki mbabazi zayo nk'ikamba, ikamazi byiza bidashirayo, imbabari rinda nakoze byose, n'inkingi indwara zamugaje yo, inyambiki mbabazi zayo nk'ikamba, ikamazi byiza bidashirayo. Iyo turi hamwe n'Umukiza wacu atuyobora inzira nziza, abamwiringira bakamwitondaho nibo banyamahoro masa yo. Jya umwizera kandi jya umwumvira, ujya unyurwa na Yesu mu kubaho kwawe, nihakingirizwa nta gicu gikuba, teye urwano kuboneka kwe na shavu na bwoba, bona n'igishyika tumwiringiye tumwumvirayo. Jya umwizera kandi jya umwumvira, ujya unyurwa na Yesu mu kubaho kwawe yo. Jya umwizera kandi jya umwumvira, ujya unyurwa na Yesu.
Yesu mukubaho kwawe tuzaririmba indirimbo y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'imana wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje tuzazamura ibendera y'umwana w'intama wanesheje iyo Kaluvari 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 hariho impamvu nyinshi zituma turirimba izina ryawe Mana yacu hariho impamvu nyinshi zituma yo turirimba izina ryawe Mana yacu ahantu hari igicaniro cy'Imana we eni mucyo tewe amen eni mucyo tewe amen eni mucyo tewe yengiraje ibigenze neza we Imana yacu iraje ibigenze neza.